Oya na bashiki bawo ubwo ntibarekaga babo uhagira baragukubita nanyo kwa gusangwaga uri uraho bakagukubita arakantu nyubukije baravanga iyo muhungu bamusanze muziko ngo mushubirira ibishirire nubu nini ko wabikoraga bavuga ko umuntu nta muhungu wegera impano gendo ngabimbwa semuse koko nibyo ubije gi niko byari bimeze niko byari bimeze guko icyo gihe cyari giye cyari giye cy'inka ari nko muri ryaro cyumana Hari nko muri za mirongo cyane cyane ibyo byari nko muri za mirongo itatu na gatanu